Urumva ibyo niwe wakabaye azakavuga ngo yahungaga ibi. Ibyo bintu ngo sabe yahungaga iki uri kubibaza nde hano? Reka uburetse gato ya none. Ngira umuntu ugiye kubisobanura. Uburetse gato. Waha. Nta muntu n'umwe wavuga iryo jambo ngo yahungaga iki kuko ngira ubwite n'ubizi. Ariko none mfashe video. Uburetse gato mucoma. Hano muri video umuntu aravuga ati sabe waretse ibyo bintu. Ngira kumufata video warenga. Wabyumvise byo? Ibi bintu uyu mugabo yabazaga sabe kureka. Saba bihunga arabivuga uwo muntu yanabisobanuye yabisobanuye uwo muntu yabisobanuye guki atuye muri kiriya gifango yasobanuye guki rero yasobanuye iki yavugaga ko sabe nyine kumubwira ngo we yararimo atanga experience yahuye nayo yuko yagize ibibazo bya divorce muri 2019 ariko kubwira ati sabe kubwo umuryango kubera iki waretse ibintu nyine byo kuba wa kururana n'uyu mugore cyangwa se kuba waca umugore wawe cyangwa byagukurura divorce so nguko si John yabisobanuye wafashira video twa si John so we niko yavugaga ariko nawe akavuga ko mu kuyifata yafashe video Sabe asohoka ariko aravuga ati Sabe waretse ibintu urumva habaye ikibazo mu gipangu kimeze nka hari abantu bari baje muri cya gipangu rega murebe video nuko biri kwa yagumura yibona video nabonye ari wa post so muraza kubireba waho ngwiro ndebe yari kumwe n'umuntu mu gipangu Sabe nawe ari mahunga ku byo Sabe yaguye ngwiro ndebe atabiza akiri kumwe na wa muntu bari haganye mu gipangu ariko uyu si John yafilimye ngwiro ndebe yarimo chatting akaba ko ashobora kuba chattingaga abwira Sabe ati sohoka noneho uri safe ariko unyurere ubu ntunyure hano nguko Sabe yagiye aga akagwa noneho ngo mu kugenda mu kumenya ko Sabe yaguye uyu si John nayimenye ba wundi ngwino ndebe atabize so si John none ari mu bantu bagiye kumuterura na wageze yasanze kuno Sabe yabaye yavunitse nta ibyo gufirima nti yaraki birimo ari mu bamuterura mu gira gute umugabura muri cya gipango n'umuntu nuko uvuga ngo nyiraba yazana yivunika uyu nguyu nyuma yo kumushyira ubwoba no kumushyira igihungu ndakavunika umutima waramuri yajya kumuterura kongera kumufirima ntago si John ari bamushyira igihungu si John yamufashe hanyuma rero tugiye kureba nuko uvuga ngo dufite amashusho ahubwo Sabe yaguye mu gacoka amabandi nukuvuga ngo hari team yo mu nda mu imbere mu gipangu yamufirimye hari n'indi mutegereje hanze yo kumufirima hanze muri ibyo bintu so urebye sasa hanyuma uyu muntu urete gato urete gato uyu munsi turabivuga uyu muntu bari kejoni niba ari esejo ni si John azwi nka si John tugene ibyo zinamuziho nyuma y'ibyo byose yaje guhura na Yagwate so ahangaha ni ikibazo gikomeye cyane ngewe niko mbona bino bintu biri psycho muri showbiz no kwanza crisis iri muri showbiz ni nayo psycho iri kuri igaruka kuri Sabe tugende gato ya rero ariko ahantu hari gutera comments ngewe Godfather nuko hari video ntabwo nshobora ko zi video kandi nabonye ko ari ukuri nta nakoze checking mbona nuko ntago nshobora gutera comment so mu bigaragara Sabe yarahungaga so nge nibajije yahungaga iki hanyuma ndibaza abantu bari muri iyi nzu ko Sabe atari mu rugo kwa Sabe ntabari ari mu rugo kwa ngwino ndebe ntabari muri roji kuki yahungaga kandi nabonaga Sabe yari yambaye yashobaga no guha yahagara akavuga ati mufite ikihe kibazo asuye abantu nta n'umuntu wanagukoraho yego so hani honge nahoze nibaza aba bantu bo muri urugo bo ntibagize uruhare mu bibazo Sabe yahuye nabyo ese ntiyaba hari mu mutego so hano hantu harimo ibintu byinshi cyane harimo gukora analysis kuri ahantu space Sabe yarimo imbere mu gipangu abantu bayirimo nibane nkajya no kuri uyu mugore ngwino ndebe nkamure nkibaza wundi we ni muntu ki hano hantu afitemo kwiye kuboko so harimo uburyo babusesengura mu Godfather ariko byose ikintu cyambegesha nakubwiye ngo andi mashusho ari imbere niyo numva bavuga urabizi ko nabyumvise ko bayavuga niyo nshobora kubasha kuba nagira analysis nakora irenzo ariko uyu mugore mufiteho ikibazo Sabe wagendaga nawe mufiteho ikibazo urugo yari arimo ndufiteho ikibazo ibyo gufata amashusho byo nabyo ni ikindi Sabe ni umusitari bashobora kumufata ariko nanone inihe mpamvu yatumye amashusho afatwa so hari ibintu byinshi bishobora gutuma wibaza ukuri kwabyo guhita ukubona none kuragoye nakoze umunwa nzabicisha irungu reka maze mbereke indi video muriteguye yego
mucoma afata ijambo soze kambate mindi video aho umuga uri amukobwa ari gucatinga video baye duhaye gace reka mbatemo twagiye mucoma sasa rero nibyo ubu ni ugusesengura ariko kubera ko nta muntu numwe waruzi ntago nari mpari ngo menye ikintu cyanya cy'ukuntu byari bimeze ariko nanone nkuko nababwiye nk'umuntu uzi umuntu ubuzi Sabine ubwo ntamuzi ijana ku ijana of course nta muntu ugumenye umuntu ijana ku ijana ariko nshobora kuguriza tangiye kumwihakana se n'uburyo weretse gatoya niko nkubwiye ntago namumenye ijana ku ijana twemere ko Sabine umustari video umuntu ashobora kuyifata mu buryo bwa ribo bwose ariko ushobora kwibaza kuki Sabi yirukanze okay Sabi ukunateye ibyo ndabwo ndi kubibabwira ngiye nk'umuntu umunsi Sabi ukunateye ni umuntu udakunda video udakunda amafoto amahirwe rero ni menshi cyane yuko umuntu wari wese waza kumufilima ashobora kwirukanka kabone nubwo nta n'ikintu kimwe yaba akoze uko niko ngiye ndi kubitekereza ikindi nono bikana mami bika nono nasadukuna teye ntagameze nkanje je uri kunkamera nakwa bro sinchaka izo video man wa murezo nshobora kugutuka pe avuga ati sinchaka ibyo bintu cyangwa se wenda nka Brian ashobora kurwana ashobora kukubwira ati sinchaka ibyo bintu by'ama video byawe ariko nanone sadukuna teye ashobora gufata umwanzuro mubi rimwe na rimwe wo kuba adashaka kukubwira raka cyangwa ngo akutuke imbere ya kamera yawe akaba ashobora guhitamo kwirukanka n'igisambo birashoboka so ubwo njyewe nguhurije karakta y'umuntu uko ateye nk'uko nsanzwe muzi na video uko muri kuyibona nshobora kuba nibeshye birashoboka ariko nanone uko muzi pe ashobora guhunga mu buryo bushoboka bwose bikaba byamuviramo n'ikibazo kuri we kandi ataranakwiriye no kuguhunga ahubwo yarakwiriye kwa aho ngaho uratubeshya mucoma ariko nawe ugiye kuvuga nawe ni sure icyo nicyo kintu ubwo sabe umugize umuntu utagira ubwenge kandi sabe n'umunyabwenge utagira ubwenge nkubwiye nka karakta y'umuntu kubera ko adakunda amavideo adakunda amafoto y'abantu n'ese ni kange njyewe nawe n'abandi bose Sabe yarize afite kritiko ibyo ibyambwe byari maravuga nawo bihuriye no kwiga Amerika nawo bihuriye no kwiga rwose niba ari rwose ibyo ntabwo ari byo kuvuga ngo yarize imana umuntu ashobora gufata umwanzuro mubi kubera yuko adashobora ari ikintu adashobora gucamo kandi koko ibyo birumvikana hari umuntu umenyereye gushwana ushobora kuza mbere yuko dufata abandi bacu tugende gakeya muco wa mwiti yo Mike umwanya nagwaye urahagije Brian tugende gakeya sibyo Brian nkuzaniye igisubizo cy'icyo wibazaga wabazaga ngo uwo mukobwa aho ngaho muri icyo gipangwa ari nayibonye ereza amaso yawe banyarwanda kazi maze amasegonda 30 video nyinshi ariko kuvuga ubuguke guru wabivuze neza bamwe muri bo batangiye ko subayiki bayiki ariko ariko bamwe muri bo batangiye kugishura bo barasimbuka ibipangwa ndega cyane mureba kuri video niba utamfurunga ntago bivuze mbere yuko duhereza press uyu ni umudamu tukagaruka kwa mwana yewe iyi message nduba nanegeje ngo bagire imbuto andiba hanari hano ibintu kubye ko byari byapanzwe ngwino ndebe muri video kizaho ngo kuri dashboard banyarwanda banyarwanda kazi muyirebe nimwitegereza uretse gato none ndikanyivuga ariko wase ko ndi muri stage nimwitegereza uretse gato uyu mugore wemeye akoherereza Sabe video uretse gato akoherereza Sabe message iyo message bari kuyifirima bari kuyifata video yego we ndagira ubwenge buriyange funguka gato buriya wansobanurira gute ko waburi mu kibazo ukandikira umuntu message nkoranye muri gipango cy'inyuma umuntu uri kugufirima ukamuha telefone akaza uruvuga ngo ahangaha umusaya w'umuntu ako wabona wende umuntu amuhagaze ufite bamwe muri bo batangiye kugishira bo barasimbuka ibipango ufata video muri telefone ya ngwino ndebe imisaya irafatanye urumva kandi barabona ko jemu ndiga ko hari akamazim nimuhumuke muri iyi video mucoma mbere wowe yukuvuga gutyo reha muri iyi video urabona ko uyu muntu ngwino ndebe none ngwino ndebe yatanze na space
arangije aravuga ati ndakira reka chat muri gufotora wabibonye ngwino ndebe yaba yarasetize sabe Umva, yararimo guhamagara abantu aho kugira amufashe gutabara kandi abantu ihamagaye nabo bari baje bakaza gukamera bari bambaye udupfukamunwa abo bantu nibandi yarahamagaye niba atari umupango ikindi cya kabiri ntabwo mvugira Sabe kuko ibigaragara byo rwose yarahunze kandi ikigaragara no kujya yahunze yabigaragara ko hari ikintu gikomeye gituma ahunga none nkibaza nk'ejo gafaranga hari space sinzi hari ikiganiro nakoze we na Chita ubu ngubu uyu munsi ari butubwira iki muratujije ashobora kujya muri danje yo kujya gusimbuka umupango just kubera ifoto ubu ntarafotorwa mu buzima bwe oya mama ibyo byo nubitinde ntabwo nkumva wibitindaho ntabwo iby'amafoto reka ndayize kuko ibyo namuvugira Sabe ntagakunda ifoto ntakunda namwe reka nkubaze yakomera kuvurika amaguru ntagakunda ifoto ku buryo yagera ahantu ajya gutuma nawe uri kubibona ko ibi biboro birimo akagambane nawe utangiye kumbaza ngo ku buryo yavunika hari amateka y'abasitari nibyo turi kuvuga ntabwo uzajya bakurikira